28. Nyuma ya Jenoside nyine njye nabanje kurererwa mu kigo cy'imfubyi, navuyemo mfite imyaka 7 mu kigo cyari Rwamagana kwa Hirimana. Navuyemo mfite imyaka 7 nibwo nabashe kubona umuryango. Njye nari umwana wa gatandatu. Ubuzima rero nahuye nabwo, nageze mu muryango baranyanga kuko narerwaga na shangazi na mukuru wanjye twese aturera, ariko umugabo yari afite akagumya nyine atukanga tubwira amagambo nyine adukomeretsa. Nahavuyeyo mfite imyaka 17 ntangira ubuzima bwanjye bwite, ntangira akazi ko mu rugo karanga, nkareka mfite imyaka 19 ntangira nyine gukora akazi k'uburaya. Akazi k'uburaya rero nahuriyemo n'ingorane nyinshi, ariko ubu ngubu ntabwo ariko ngikora, naje gukizwa, naje guhura nyine na Consolence yaje inaha hari Matimba, niho nabaga, naho nategeraga, numvaga ko nzaba umucuruzi ukomeye cyane, ariko ntabwo byaje kubaho. Ingorane nahuyemo nazo usibye gufungwa, kuba bankubise nyine, urabona mfite inkuru ku jisho kubera kurwana mu bubari nyine, nawe urabizi mu bubari ukuntu bigenda niba wenda waragezeyo. Ubwo izindi ngorane nahuriyemo nazo nyine ni kwenda nta sinigeze mbyara, naje kuhuriramo nyine n'ibibazo n'uburwayi bwa virusi itera sida. Nibyo byatumye ntabyara, numvaga nyine nariyanze mvuga Mana ntabwo nabyara umwana n'ibi bibazo mfite. N'uburyo bw'ubukode nyine buruhije, no kugira ngo umuntu abone amafaranga biruhije. Masenge wanjye n'umugabo we baravuga ngo ubundi se ngo urajya kwiga ibiki, ngo twe tutize twe ntabwo turiho, ngo ubundi se ngo ni kuko yize ngo ntabwo amashuri yayapfanye. Ibyo bikankomeretsa rero, kuva ko nabasha kuba namenya umwuga nkabona nyine naho kuba, Imana ikamfasha ariko nta kundi. Ni ubudozi nuko nabwizeho, aratwishyuriye polisi, aratwishyuriye kubyiga, nabashije kujyamo ubumenyi bukeya, numva rero nabukomeza nkarushaho kubimenya. Ni ikanzu n'ishati y'abadamu y'iribaya. Icyo navuga ndashimira rwose, ndashimira Florence wanshyize rwose mu gusenga akanya tuza nkatura nkaba n'ubu nkikomeye, nkaba nkiri gusenga, numva rwose nshimira Imana, nshimira Imana, Imana ihe umugisha Florence bose, Imana igirinde intambwe ze kandi irinde ibiganza bye ndetse n'abana be n'umuryango we, nuko Imana imuhe umugisha ndetse n'uwo muterankunga. Nitwa Mukaremera Françoise.